Oh, no, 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 no. Bomba! Papa, ko mbona uri kwayura nk'umukasi? Bazi iki? Papa, kukubona wayura rega birambabaza. Kubona wayura nk'umukasi mu rugo nta kintu tubuze. Nawe rwose. Kabura urukingo rwa Covid, nta kintu tubuza mindayura nk'umukasi, ari uko hari icyo mfite se. Ibijyana by'iki gihe bya Papa, nkapfa koko n'ukuntu Covid iri kwica abantu. Samaka habyara Usama bin Laden, abyara Adamu, abyara n'igisambo cye gikuru. Uyu mwana utamenya no kunyibira inkoko mu gisagara hano nganzanire nirire ngo Covid. Bomba! Bamwe bakaguhamba waruhamba. Bakampamba. Oh, no, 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 no. Papa, hari agatekerezo nungutse pe. Numvishe uri kunyita imbwa, ariko hari agatekerezo. Bomba! Clap! Hari agatekerezo. Kigoryi, urarinda umbwira agatekerezo ntumbwira ko, ariko uzi ko umeze nka Kiss FM iri gutangaza indirimbo, utamenya amakuru ya Covid ahageze ugahugira kuvuga ibigambo nk'ibi. Hari haruguru. Itonde, ni abantu barakaze fresh, ariko mwana byahaze isosi, byahaze isosi. Bomba! Clap! Ndashaka yuko mu kanya twagenda tukabakuramo akantu muri tugatwika tukimanukira, sibyo wa G? Naza uba uriho G unyise G wa kintu. Umva noneho uvuze neza, utekereje neza, agatekerezo keza wanagaye ko kwa kane uvuze n'ibigambo byose twahurute wagakwiye kuba wagatangiraho uko njyewe nakanagaherukiraho. Igitaramo, icyapa, icyegeranyo, igikoma cyitaza igitambaro, atetero ry'umutima, iteka niwe nzatuza mu gituza nkagutuza mu kuzimu, byaba ngombwa nkanaguhamba wanata igihango. Ako kantu kose uvuze nisengera ngo Bomba! Clap! Sayo G. Ndabana ikirara imodoka mu cyajya gushaka amarungu, nanjye nikirara abantu bamukira bajya gushaka ibyishimo. Niyo mpamvu mba ndi kukubwira ngo twirase aho hatipe. Bomba! Clap! Uzashaka kundusha ibyivugo banyitagabira n'ingabo y'ingaragaga mugabo zose zatatu usibye bibuni igihe kari baratera ivandarateri firigo ishyushya abafana bo muri uru Rwanda. Tuboneke tujye imihanda. Bomba! Clap! Erega ubundi ndabizi n'ubundi uri uwa nyoko. Bomba! Clap! Nyine nari mvuze ngo igikundiro mu bari icyamamara, umwana wawe wibyariye azaba perezida akavamo umujura ibandi, niwe mwana nyine nari mvuze uri mwiza, uri igitego uruta abandi bantu bose muri iyi si nabonye. Nyine ni ibintu twari turimo. Ndabona ibintu by'ibyanga ukuntu uba wabyidunzemo, ukuntu kuba wanifuza ko ari amamura mujijishije wamuhamba. Cyakoze wane jigijigi haramba mukubise akantu k'akarubanga nyine fo yineneke. Kagira henze urenze gacaje ubwenge wabazaga surubende uturuka ku Focus, uyo demarisha uri kugenda wa niye. Gute se kandi? Kuzi ko uba ukiri ibipondo sha. Gute se? Genda neza waziga ugende nk'abarara. Nase sifite amabara ndagendesha amaboko. Reka genda nyine dance wijogonya. Urashaka kugenda gute wane? Wipanyagura. Nyine urashaka kugenda pa yes pa, ibyo nibyo mbashaka. Ubwo Twagiye. ku bintu by'ibipoketi ukuntu nyine ukajya urekura. Uzi ko twibagiwe demarisha turiho, twaba turiye mu bintu by'ibipondo, twibagiwe staff turiho mani, tugiye gucomora kugira tubone icyo turya. None turi muri cyane kandi tugiye kuri tugende kubutuza boro hariya. Hariya wakira. Fonte papa njye. Alo? Dore mvuye kuri banki, mvuye kubikuza utumiliyoni nka 2, ariko njyewe bibaye ngombwa ntanatukugezaho mu kanya, nta bikaze birimo. Ntari bijye, turaje turahita tubonana. Saa izi ngizi nta n'iminota iri buhite icaho tutabonanye. Bomba! Clap! Yo. Wumvisha ari Paul wanje. Sha ndumvishe mwana. Cyo tuzi kutuze Kuva wakira. miliyoni zingahe? Izo 2 wade. Ye, kuva nava i Kigali ubwo mbonye amafaranga noneho turakiza zasumbira igihe twarya ugiye kuko wakira utadusuriye dusumbiye iyi bro we sha we vayo hano, vayo hano sha. Vayo. Ninjye muhamagara cyangwa none? Ingura urumogi kuri aritari ni wowe duhamagaranye, urumva hari undi se? Akuretse uruhije hari undi watsa sha. Ubu njyewe n'aya maboro mfitera. Gare ba nyoko, ubu ngubu njye murabona ivyanga mba n'ibi miliyoni mfite, njye murabona nabiteza, muzahamagare ba nyoko bantu. Bomba! Clap! Mwumva iyi bege yagendamo ubusa mutware gahoro wa nawe arambyaye. Sha wajya ureka ibyo bintu, ibyo bintu izo rubanga uba utangiye Ase kuza. wakoroheje. Ariko wowe wagutuma kuri Usama wamwe. It was at this moment he Ujye muceceka, twe twavutse muri 85 turwana n'abamayimayi. Ubwo urumva ko rero ngiye kukwereka agatendo ngiye gukora, ubundi mpite mugira iki. Bomba! Clap! Izindi demarishe zisubiyeho akazi tugiye gukora. Njyewe none ibikurikiyeho do za miliyoni ubu nazikenyereyeho, nawe uraje unyereke ibindi bitendo bikurikiyeho, unasikiye? Disi za miliyoni nari mfite zose barazijyanye, ubu se nsigaranye iki koko? Nsigaye ndi rushato, wansigiye n'agatelefone. Gasigare mu cyobo, ibyo nibyo mukoresha murya abana b'abantu. To genda byose ubundi bipakire, pakira tugende. Urumva rubanga uba utangiye kuzana mu gakino wowe. Nibizi zinuka zite. Ntago ajya yoga pe. Umuhe iki se kandi? Akusha iki kintu usigazeho ni ikibiriti. Fata, kandi ndabona ushatse uri gushaka kundya amaboro wacana we. Si papa mvura kurya kandi tubana. Anatutse mama ndanakurega. Sawa. Bombo clap. Genda bakurebe gice bagukwene. Akuwave nubwo turi guserebura. Cyase nzi impamvu turi guserebura pe. Koze ibipondo urimo noneho wabyinaga dance utazi ikirimo. Gute se wane? Umva harimo miliyoni izo ebyiri z'amanyarwanda. Nabashije kubona iyi nkweto baraguha ngahe bavire? Iyi nkweto ese babura batuburiramo uduceri tumwe nubwo twa Ubuse dance. yo muhora akanayijyana. Iyo yici twe twiba byose turatwara. Aduha amapesa. Amapesa yonyine ni rimwe rirabarashawe. Bika ahubwo vuba. Ubwo miliyoni ebyiri zirahagije. Kuko jewe na mama wawe ndamwibeta mu ijoro akajya kugunda 800,000. Urumva miliyoni ebyiri abasigaye imwe n'igice. Kibaye cyaha cya kabiri. Kibaye cyaha cya kabiri. Ahubwo wowe reka nkwereke akandi kantu. Nawe uzajye winyasura nkandi. Wakabwira akandi kantu reka tugende dusigaje niyo twiba umuzigo umwe. Urabona ko uyu munsi twabonye agashifu. Nitwiba umuzigo umwe wonyine tuhita twitahira. Yego boss. Yes sir. Uri gushaka ko mikiraka? Kitari ukwica ariko kuko ntabwo nzabyongera. Mperutse kwica abantu 300 mu mwaka icyarimwe. Ntabwo nakongera. Bombo clap. Ndaje tuvugane iyo misiyo numva mbaye nyikore neza ndebe ko byakunda. Nta kibazo pfa kuko numva harimo umugati gusa. Nta kibazo boss. Naribi. Cyakoze wane. Umva noneho. Za tekinike nizere ko zose wazifashe. Ni wazifashe? Nazifashe. Ngira ngo ongera umbwire ngo wazifashe. Nazifashe. Ongera uvuge ngo wazifashe my friend. Noneho harambonye umuntu ufunze bukwasi. Nkeneye ko zadimarisha icya gipfukamunwa kimeze nk'icy'abavumvu. Nitugihuruturamo maniga. Igisigaye ni igikorwa. Miliyoni ebyiri nibye nawe ugenda uye kwa mukuraho kari agafone. Rwambye abadaje baranyica. Daje waviye basi usezerere mama. Genda ndamusezera. Hagarara shaka, hagarara. Nigira urwamagara sha. Niko, reko ntesura we gusa sha, nigira urwamagara. Vana tuvugane sha. Ari nje nawe se nindi wamagaye. Bombo clap. Wave, kore nyisha kizo turi uyu munsi do zira nitutabira ukungana. Ubonye niki? Ubu kari akantu niko kagukanze. Kari akantu. Ntukangwe na buravuka mu bago baye amatungo. Uramubona? Ntabyo kubona. Nje tugende noneho, tugende nkwereka aho nataruye icyuma. We, narateruye ndi The Rock. Indwanya. Tugende mwana, ndari nkwereka ko none ndi umugabo. Muri Japan. Nguki ntabyo twara. Yege, wewe tugende none ukanyereka. Nyereka ku kabwa kigiza akagabo. Ye nkwereke sha. Baratwica. Twe twarakoze. Twe twakoze tukiri abana bro kugeza Bombo clap. Mwana. Ahangaha ndemeye ntago wambeshya. Tangiye ibiki se kandi? Wambwiye ko uri umugabo, ikore turebe. Cyangwa ntago iyo byanze. Tekinike ya nyuma muri kungu ni ukwiruka. Yananiye nyine nabikora. Reka nze nkwereke. What? No. Shaka icisha. Reba nkawe sha reba. Ubuse nkaho washaka iki koko? Ndakubona ubu ngana. Ubuse nkaho muje gukora iki se? Muje gukora iki? Ngo ni Bombo clap. Bose nyine twebwe tutakubeshya dukora amasafiriya, ububido, ibyo byose turabigukorera rwose bose, ntabwo nkubeshya. Do n'ibikapu byacitse turabikudodera cya gihe bya kinyarwanda, ubundi ugatangira ugafunga, kuko twabonye neza unakize, twanakahirira imbeba ziri mu rugo za zindi bita umuyapani. Nanakuvomera nanjye. Bose uyu ni umwana wanjye, yanakuvomera, urabona afite ikinyabupfura. Afite ikinyabupfura, ni ukuri yakuvomera. Ntabwo kibyataraye, ni ukuri. Ntabwo ikinyabupfura kibyataraye. Ubwo ikinyabupfura cye kimeze nk'icyapfuye muri bote. Menya bashaka do, uri kumva? Ko byagenda kose namenye ntabwo mwancika. Bombo clap. Umva mwana, ndabona ko imitwe yose dupanze yanze ko tunamubona n'ibibido, kandi ariko kazi kagayitse. Iyi tekinike ya nyuma reka twirukanke. Wabimbwiye da. Reka twirukanke. No, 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 no. Bombo clap. Hola hola hola. Kora subscribe ku Byishimo 2 TV. Iyi ni yaji yanyu wane. Bombo clap. Kora subscribe ngubite byabirara kabisa, sibyo se? Mbemera kubi kabisa. None se G ngo bimeze bite? Ikore subscribe kuri Byishimo 2 TV. Bombo clap. Wanjye.